Suhuza abakunzi ba Makote, murakaza neza kuri channel ya Makote. Mujye mukora subscribe, mujye muri aya mavideo ye, arabakunda cyane. Umuntu uzajya ureba video zanjye, ni comedy, ziba zisekeje, ziba ziryoshye. Umuntu uzajya uzireba akabona yabyishimiye, ajya akanda comment kuri video iyo ari yo yose. Kandi ikibazo ngiye kubaha ni iki kimwe: umuntu uzajya ukora subscribe, agakora share, ajye yandika nimero ze muri comment, mwohereza agafanta. Murakoze cyane. Ayo Makoti ubakunda, ubahoza ku mutima, ubitayeho, ubifuza, munshyigikire. Dore murabona mfite urupara, noneho nanjye nabaye umuntu mwiza. Ndabakunda cyane, mujye museka, mwishime, mwishimane na twishimane twese uru Rwanda, dushyigikirane, dufashanye. Facebook yanjye.